Mwiriwe neza, murakaza neza mu nama y'imidugudu. Tugiye kwakira umuntu watugejejeho ikirego cyiwe. Yahaguruka tugezeho ikirego cye. Ngaho. Murakoze, nyakubahwa muyobozi. Nari mfite ikibazo cy'umugabo wanteye inda, bamwita Ruko. Rero nari mfite ikibazo cy'uko kuva yantera inda nta kintu na kimwe yigeze amfasha. Yaramfashijemo utuntu dukeya, ariko mu by'ukuri ntabwo akora inshingano nk'umuntu w'umugabo nyine wabyaye ngo abe yamfasha mbashe kwita ku mwana. Ni ukuri nanjye birangoye. Nicyo kibazo nari mfite, nkaba nabasabaga nyine ko mwandenganura. Murakoze. None se uwaguteye inda ari hano? Yego, ari hano. Ni uwuhe? Yego, kuko murakoze kumpa umwanya wo kwisobanura. Uyu mukobwa mu buryo bwose bushoboka naramufashije, nta kintu ntakoze mu buryo nshoboye. Ariko reka mubaze ikintu kimwe: wowe urarinda uvuga ngo urafasha, umfasha iki? Umfasha ikira? Murandebera, mudugudu, murandebera ukuntu agowe. Uranyumvira ngo urafasha, reka nta n'isoni ufite, ntabwo Ariko umpamagara. Uyu mugore yabaye ati Oya, have, wisunika se. Wabaye. Wongere no kunkoraho. Oya, Nta ibyo nuko n'isoni mwabyoroshye. winkoraho se. Hasani no kwe. Ntumpamagara, ntumbaze uko umwana ameze, warangiza ngo Sinkwishyura uramfasha. amata y'umwana. Oya, genda. Murekeraho, mu nyubahe birahagije. None se wowe icyo agufasha ni iki? Icyo atagufasha ni iki? Bayobozi rero, reka mbabwize ukuri pe. Ni ukuri, uyu mugabo cyakoze da, anyishurira inzu, araduhahira tukarya, nyine mbese ibyo by'ibanze arabikora. Ariko uyu mugabo ntabwo ajya ampamagara ngo ambaze ukuntu tumeze. Uyu mugabo nta nubwo ajya anadusohokana. Uyu mugabo mbese ntabwo anyitaho nyine nk'uko bikwiriye pe. Ikibazo cyanyu nacyumvishe, kirumvikana, sibyo? Ngaho nimwicare. Murakoze, muyobozi. None se namwe mwa baturage mwe, ngaho nimudufashe iki kibazo tugikemure dute? Rero ndikumva ikibazo cy'uriya mugore, umugabo uri kumva arahaha, ariko ikibazo cy'uriya mugore ikibura n'igigigi. Ubwo rero sasa wa mugabo rero kumbereka ruko, ubwo nawe nyine wumva ubura ubyumva icyo bari kukurega ni igigigi. Ujigijigi, ibyo se bisobanuye iki? Ni rurimi ki? Yego se bya? Ni waki waki. Waki waki, ibyo se bisobanuye iki? Waki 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 waki. Ariko se mwansobanurira ibintu nkabyumva? Inyeganyeza igitanda wakintu, ntumva icyo umugore yashakaga. Ase muyobo, nyiganyiga ntabwo ubizi, ni iki? Cyatu cyatu, ntabwo ubyumva. Hari izo ndimi zanyu, ngaho dusobanurire. Ariko buri gihe mwawe muca ibintu inyuma, muca ibintu imbere, ikibazo afite ni uko adafite umugabo umukorera ibintu neza mu buriri. Natwe ikibazo turagifite, tushimiranye igihe hano muri uyu mudugudu. Sinzi nimba ikibazo cyamanukiye kano kagari, simbizi, ariko ikibazo turagifite. None se n'umugabo wawe nawe niko bimeze? Mbabarira, dufite ikibazo mu mudugudu turagifite. Si cyo kibazo dufite ratara? Iby'amada. Yego, urebye. Yesu. Kumbira umugabo wawe nawe yasekanaga nawe ariko ameze. None se ubundi Ubwo se uratangaje? ukareka guca ku ruhande ugenda. Kereka ntabwo ndashaka umugore, niyo mpamvu. Mureke twumvikane. Ni ukuvuga ngo ikibazo numvishemo mwebwe, yewe wa mugabo we nawe mada, ugomba kwita ku nshingano z'ubwo wa mugabo we. Ntabwo ibyo by'ibyohereza mu rugo ari byo bikenewe cyane. Umugore wawe nawe aragukeneye kukubona. Nawe wa mugore, ugandukire umugabo wawe, umugaburire, umwondore. None se ukeka ko mudiho uzava he utamwitayeho? Ntawe ufite ikindi kibazo kugira ngo dusoze inama yacu? Mwana muyobozi, nanjye mfite ikibazo rero. Uyu mfite umugabo, gahunda ya leta ivuga yuko umugabo agomba kwisiramuza. Nanjye ubu naramwinginze, nerekare mwinginga akabona gusiramuza. Mumbabarire, njye nzanye ikibazo cyanjye kimbabaje, ntabwo yisiramuza, nkeneye yuko yisiramuza. Se mwawe ntabwo usiramuye? Umuntu w'umugabo ndake. Jewe? Wowe nyine. Kumbi wowe nyine. Yaza gutakaza urugero. Njye nasiramuye, wowe arakubeshye. Ugambirwa n'intumbi ya mugigabo. Umugore arakubeshya. Ndasiramuye. Ikigabo kidasiramuye kikicara hagati mu bagabo. Ifirimbi. Yewe data we. Wanze urwembe. Njyewe wowe nyine. Tumusiramura hano mu magabo, ariko mani. Ese si umugore wasiramura harane? Yego ko mana yanjye, bakubona wicaye hano. Stay with